iteka mpora nicuza. Urasuza rigera kwicuza. Mbwira ko kumburira umwana mbese njye ubona ntagukeneye. Ndashaka kuba nakongera nkaza kukureba. Mba Frank, ibintu ngiye kukubwira ntago amatwi yawe arabyakira neza. Alex, nicyo kikuzanye. Uragenda ukaba imbata yabyo. Urankurikiye. Ingaruka uti ni izihe? Iyo uri kumwe n'umugore wawe, byo ugomba guhita ucika intege. Frank, waba warabikoze.